Undusha amabona ariko nkurusha. Reba ariko. Ehe, wowe ungana nk'ingurube isa n'inyana. Mwa bakobwa mwe, Muri gutwa nawe ushaka ku muhanda ra. Ariko se ko ndi buze upfunika? He, hari icyo najyanye? Asuje kudutwarira isoko, reba n'ibyo bigwate. Yego nyine, turebe, banza turebe wowe. Mbega n'ibigofero wagiye ubona ko reba inzara. Nkawe, umukobwa nkawe, abakobwa bashize isoni, ni ukuri. Barazishize nyine, si wowe. It is finished. Waretse nkaba nicaye, waretse nkaba nicaye, ngandekura nisomere ku gacupa rero. Ariko ubundi ko mba mbona umfata nk'uruhinja sha, ntabwo uzi ko ari jye wakubyaye? Ndabyumva. Si jye wakubyaye? Ndabizi. Biramfasha sha. Dore nagize gutya, nagize gutya, ngiye gusoma agacupa, mba nkubitanye n'umuntu mu kabari, ariyo mpamvu reba do yampaye iyi nkweto, ariko nsigaye nca ahantu abantu bakanyibazaho, bagashaka kuyitwara. Yebuze firimu, reka reka nde wagira. Nderega nashakaga no kwicara. Icara gatoya, ubanze uruhuke, soma ku gacupa. Ngaho mpagurutsa tugende di, mpagurutsa tugende. Ariko se mpagurutsa neza di, ariko se sha, ubu koko reka mba. Ako se reka nkubaze nawe, koko kumpagurutsa nabyo bisigaye bikunanira ukaba? Nsomyeho. Ariko noneho sinzi ko cya kinyagwa, noneho ni ngo ni umugore, ningusange none haramita yarambwiye ngo ningaruka nasize ngo nzashaka aho nigira. Ubu ngubu mba mfite ubwoba. Ngaha reka duve kugenda turebe ko tugera, ariko sinzi kabisa. Banza ucurure. Mbanze ncurure, ariko tugende, ntacyo bitwaye, tugende, tugende. Jya untwara neza di, jya untwara neza, sibyo? Ko nakubyaye sha mvuye Kampala, njye nakubyaye buriya mvuye Kampala, wari ubizi? Nyoko yarabikubwiye? Yigeze kubimbwira. Nakubyaye mvuye Kampala. Tugeze ahantu habi, reka tubanze twambuke, reka tubanze. Ka tubanze twambuke, ubundi turaza kuba tuganira, sibyo? Ngamfasha sha. Fasha nanjye mbanze nambuke hano. Really, nigga? Aha. Ahantu ni habi papa, ahantu ni habi. Aha ntaruke sha, ariko sha uzi ko kera natarukaga sha, uzi ko kera naratarukaga? Yesu! Oh, Samusoni we, Samusoni. Kanze, kanze. Aho wagiye? Niko hararara, oya. Zamuka. Uretse gato, uzi ko wagira ngo ndi koga mu nyanza ya Muhazi sha. Ehehe, ngabo ndekura, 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 ndekura. Umva biye. Ndekura se bazinye. Reba hariya haruguru gatoya. Hehe se kandi? Wari wabona? Hari amazi se? Hari amazi ari kumanuka? Rebera bari abakobwa bari hariya haruguru. Abakobwa kise shaka? Yewe we, chérie nye, chérie nye. Eh. Abana we biye, wabaga utarabona? Oya. Igihe haruguru gatureba. Ngareka ndendebe se, erega wamfashe nk'uruhinja, ntabwo ndi kurura. Mbanze uzamure. Nzamura ndebe di. Yajya hariya hakurya ntera akaguru nyine urahita umfata. Hari ukuntu njya ntera akaguru nkumva madamu. Ntureba ngubu byabaye. Ndimo ndahabona di. Urimo kubareba? Ehe, birase ni ibiki? Gari katugera undi. Uratinyuka ukankuraho ingofero. Asu, iki ni igiki? Iki ni igiki? Kana agasuzuguro we, nta soni. Umenye ko hano ku muhanda y'inge nyoboye nahita nkwemeye. N'aka kantu mbona kagera ku Yego nyine, ahubwo we ntabwo uzi ahantu zizigeze use ninde wakwigize. Umukobwa ubwo nta soni mufite koko. Asu, ibi ni ibiki wambaye? Yesu! Narumiwe. Ahubwo wowe urakubita muri ino kuntera umwaka. Umva rero mbabwira, muceceke, muceceke. Hano ni muri koperative, twese dukorera hamwe. Muceceke, buri wese akora akazi kamuzanye. Usurika ariko. Hari akantu nari nibagiwe kubabwira. Bitewe n'igihe hano hantu mpamaze, sha nta biceri bikihaba. Reka tujye hariya ruguru mu ikona, aba ariho tujya gutegera, cyari se nitubura twitahe. Uravuga ubuzima bwose. Twigende. He shock you. Waturinze washyano. Yesu! Ariko urambonera igihe twagendeye ariko turahagera. Harya wambwiraga ngo bariya ngo ni ibiki? Wabonye ibyana biri hariya? Ibyana. Ibyana biri hariya. Dore ngiki uriya. Ariko si hariya ndabona hari abantu. Niko. Hariya do, hariya ruguru. Umva Samusoni, njye nakubyariye Kampala, sibyo? Ntacyo nazagukora. Hajya ngo ushake iki? Genda shaka icyana. Washaka icyana? Icyana ni igiki? Okay, tugende bakiguhe, sibyo? Ikofi ndakikugurira, ntajya kiragurishwa, ndakikugurira. You don't know why it's going on. Ntabwo urashima. Tugende muvugane, tugende muvugane. Niko, ibyo bintu byanyu ni angahe di? 5 byonyine. Ibiki? 5000 yonyine. Ubwo se tuba turi kugura iki? Ko naguze urwagwa nkaba narunyweye nkarumeneka. You are a failure. You are a failure. You can never make it. Oyakira amasomo You yanjye. can never. You know you Ariko cannot make it. umuhungu wanjye bamwita Samusoni, unamubyariye Kampala. Ni umuhungu wanjye Ntabwo iki namubyariye cyana mu Kampala. kibwiye kigere. Uri kumva? Nasanga ibyo bintu byanyu bitameze neza reba ukagatare. Banza umwereke arebe neza. Banza umwereke arebe neza. Barebye icyo hashinze ni ikihe? Ase umuhungu wawe ko tureba asa nabi ra? Ibyo byo gusa nabi ntabwo ari byo. Wowe urabwemera tukwishyure 5. Usubaka arutaka. Byakazi ndakazi. Okay. Bamuvugane rero tugende. Mufate tugende. Hari ikindi gisigaye? Mwegere musome. Ariko mwihangane, namwe igihe cyanyu nikigera muzabonekerwa, sibyo? Okay, ngaho musomeho mumbe izi nzoga zanjye nicanye, sibyo? Umunsi mwiza n'akazi keza. Dutegereze wenda natwe twabonekeye. Nk'iminota nk'itatu. Mubavuye mu nzu. He Samusoni waje tugataha ariko sha. Umva rero, nimba uri mu kagatare ntabwo ari bukwishyure. Reka reka, gusa ubu nta n'urutare rujya rubura n'akajojo. Reka tugende. Twegerere buriya ko Samusoni abwiye gakeneye umwana. Oya.